ngaha turaje nyagasani twitabiriye ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, igiye kutugira neza kuri uyu wa kane w'icyumweru cya gatandatu cya Pasika, tariki 18 Gicurasi 2023. Isomo rya mijyo mu bitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwa 18 umurongo wa mbere kugeza kwa 8. Nyuma y'ijambo rye rwagati mu rukiko, Paulo ava Atene ajya I Korinti, ahasanga umuyahudi witwa Akwira ukomoka I Ponto, wari uherutse kuva mu Butaliyani n'umugore we Priscilla, kuko umwami w'I Roma Claudio yari yategetse abayahudi bose kuhava. Paulo amenyana nabo, kandi kubera ko yarahuje umwuga nabo barabuboshye amahema, aguma iwabo bagakorana uwo mwuga. Buri munsi w'isabato yafataga ijambo mu isengero akageza kwemeza abayahudi n'abagereke. Nuko Silasi na Timote bamaze guhagera baturutse Macedonia, Paulo yiyegurira wese ijambo ry'Imana, yemeza abayahudi ko Yesu ari we mukiza. Nyamara bo bakamurwanya kandi bakamutuka, niko gukunguta imyambaro yababwira ati, amaraso yanyu azabahame, njye ndi umwere ndetse no kuva ubu nigire mu banyamahanga. Avuye aho ngaho ajya kuwitwa Tito Yusito, umuntu wubahaga Imana, akaba yaratuye iruhande rw'isengero. Kirisipo umutware w'isengero yemeranya agasana n'urugo rwose, ndetse n'abanyakorinti benshi bumvise amagambo ya Paulo baremera barabatizwa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 98. Uhoraho yagaragaje gutsinda kwe mu maso y'amahanga. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, kuko yakoze ibintu by'agatangaza, indyo ye ukuboko k'ubutagatifu byatumye atsinda. Uhoraho yagaragaje gutsinda kwe, atangaza ubutabera mu maso y'amahanga, yibutse ubuntu bwe n'ubudahemuka bwe agirira inzu ya Isiraheli. Imipaka yose y'isi yabonye gutsinda kw'Imana yacu. Nimusingize Uhoraho ku isi hose, nimuvuze impundu kandi muririmbe. Uhoraho yagaragaje gutsinda kwe mu maso y'amahanga. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwa yanditswe na Yohani mutwa 16 umurongo wa 16 kugeza kwa 20. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, abwira abigishwa bati, hasigaye akanya gato ntimwongere kumbona, ariko mu kandi kanya mukambona. Nuko amwe mu bigishwa batangira kubwirana bati, uriya Sara tubwira iki ngo nakanya gato ntimumbone mu kandi kanya mukambona, kandi ngo ngiye kwa Data? Baravuga bati, iby'aka kanya gato bivuga iki? Ntituzi icyo ashaka kuvuga. Yesu amenya ko bashaka kugira icyo bamubaza, arababwira ati, murabazanya ibyo mvuze nti mu kanya gato ntimuzambona, mu kandi kanya mukambona. Ndababwira ukuri koko, mwe muzarira ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Mwe muzagira ishavu, ariko ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, nimuhumure, nimukomere, mwitinya, turi kumwe n'Imana. Amasomo kiriza mu byashobora duteguriye uyu munsi araryoshye cyane, ubwo koko ajya gutuganisha uburyo umukristo agomba gukomera. Igihe cy'ibigerageza agakomera, igihe cy'ibyishimo agakomera. Ibihe bibiri bisimbura mu buzima bw'umukristo, imibabaro ndetse n'ibyishimo. Ibyo bihe byombi iyo washoboye kubibanamo na Kristo, ubaho neza kandi ukamererwa neza, ubuzima bwawe bukabaho koko wishimye, bushinze imizi muri Kristo. Ngubwo ubuzima buzima bufite imizi mizima bushingiye kuri Kristo. Natwe rero ingingo y'ibihe bisimburana mu buzima bw'umukristo tugiye kuhinira mu ijambo rimwe ryitwa mu Gifaransa Le bientôt de Jésus, igihe kigufi cya Yesu, igihe cy'akababaro ka Yesu, ndetse n'igihe cy'ibyishimo bya Yesu. Akanya gato mukambona, akandi kanya gato mukambura. Umugabo wubahiriza igihe ngo ajyanye mugenzi we mu rukiko agiye kumurega. Ngo bari bahanye gahunda yuko ngo aza kumureba, mugenzi we aramubwiye ati, ndaza kuza nkurebe nyuma ya saa sita. Nuko wa mugabo wubahiriza igihe arategereza, saa sita arategereza, nyuma saa sita arategereza, agiye kubona abona mugenzi we amugezeho ngo saa kumi n'imwe nyine yo kure cyane. Nuko rero amugeraho yarakaye ngo kubera ko bihariza igihe gikomeye cyane. Umaze kumugeraho yarakaye, mugenzi we koko ngo n'ubukana bwinshi na gahunda bari bafitanye birangira koko bishe cyane, ngo nimba agiye kumurega. Yamureze iki? Ngo yamureze mu rukiko ko yamubeshye akamwiciye gahunda. Nuko ngo mugenzi we mu kwiregura ngo aramubwira ati, umva mugenzi wanjye, sinigeze nkwicira isaha, hari isaha se nigeze nkubwira nza ko nakubwiye ko nza nyuma ya saa sita? Aha, nyuma ya saa sita rero ni ryari?
no guhera saa sita zimaze kurengaho umunota umwe nshatse nakomeza ayo masaha yose. Urumva ngo kugera saa kumi n'imwe, saa saba, saa munani, saa cyenda, saa kumi, saa kumi n'imwe. Urumva ko ashobora kuba hari arimo masaha atanu arenga yamukerereje. Hera saa sita n'umunota umwe ugere saa kumi n'imwe, aho hose harimo isaha nyuma ya saa sita nyine. Ikibazo kikagira giti mwa babyeyi mwe, ari uyu mugabo ukurikiza isaha, wubahiriza isaha ponctuel kilete, ari n'uyu nguyu uri kwiregura nyuma ya saa sita, uri mukuri n'uwuhe, utari mukuri n'uwuhe, umwere n'uwuhe, uw'icyaha kiza guhama muri aba ngaba n'uwuhe? Komeza nawe ubitekerezeho, uze kubacira urubanza ukurikije buri wese uko agiye kwiregura muri urukiko. Bakristo, bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Lo bientôt de Jésus, lo bientôt de Jésus, igihe cya Yesu, cyagiye kigufi cya Yesu, cyagiye heza azagarukira, il viendra un jour, yeza azagaruka umunsi umwe. Aha, uwo munsi ni uwuhe? Urawuzi cyangwa sinkuzi? Turaza kubona ko kuba Yesu Kristo atarigeze avuga isaha azagarukiraho, ntiyigeze avuga iminota azagarukiraho, nta n'umunsi yigeze avuga, nta n'umwaka yigeze avuga, ni ngombwa guhora ngize nte niteguye, nanyura mu magorwa ngitegura, nagira ibyago ngitegura, nagira ibyishimo nkaba niteguye, kuko ntazi lo bientôt de Jésus. Ntabwo nzi icyo gihe cya Yesu, ako kanya kagufi ka Yesu, birashoboka ko ntakazi, ntabwo rwose nzi icyo gihe cya Yesu. Icy'ingenzi muri byose ni uko ngomba guhora ngize nte niteguye, ndi maso. Twumvise mu isomo rya mbere intumwa za Yesu Kristo, cyane cyane Pawulo ushishikana kwageza inkuru nziza. Turumva uburyo akoresha lo biento, ukuza cyangwa guhindukira kwa Yesu mu gihe ategereje Yesu Kristo. Arakora iki? Arogeza inkuru nziza, igihe n'imburagihe. Turaza kumva ingeri z'abantu benshi agenda ahura nazo mu nzira. Akwira ndetse na Priscilla bagafatikanya uko bakorana umurimo, umurimo wo kuboha amahema, anabwo ari kogeza inkuru nziza. Twumvise uburyo yo gukira ijambo ry'Imana ashize amanga akarya gukira wese. Ni uku kwa kuba maso nyine. Twumvise uburyo atambuka muri utwo turere twose ari kugenda ageza inkuru nziza, kandi abanyuzeho bose bagahinduka ndetse bakanahindura n'abandi. Abitwa ba Tito Yusto n'abitwa ba Crispo bose bagiye bahinduka kubera nde? Kubera Pawulo uri kubanyuraho akabanyuzaho inkuru nziza ya Yesu Kristo, nuko nabo bagahinduka. Ngo Abanyakorinto benshi bumvise amagambo ya Pawulo, nuko bose barabatizwa barahinduka. Nk'uko rero mu Kristo muvandimwe, igihe cya Yesu ni igihe cyo guhinduka, kandi ugahindukiye cyose ubonye ikimenyetso cya Yesu Kristo ugahita uhinduka. Uguhindura ukubwira inkuru nziza, nuko rero ugahinduka wivuye inyuma. Ntubyimurire ejo, kuko ejo utazi uko bizagenda, kuko utazi neza amasaha ya Yesu Kristo. Kuba rero ntazi amasaha ya Yesu Kristo, ni ngombwa guhora ndi maso, nk'uko n'ivanjiri yabituburiye uyu munsi. Ubwo Yesu Kristo ari mu nzira, ubwo Yesu Kristo ari mu nzira agiye kudupfira, Yesu Kristo ari mu nzira, nyuma yo kuvuga disikuru yo kuwa kane mutagatifu, Yesu Kristo ari budupfire, afite uburyo agiye gusezera ku bigishwa be, intumwa ze. Ariko ubu ntibari gushobora kubyumva neza, na niyo mpamvu icyo ari kubashishikariza uyu munsi ni uguhora biteguye nyine, kuko batazi isaha n'igihe bigiye kubera, kuko batazi igihe Yesu Kristo agiye kugenda n'igihe agiye kugarukira. Ivanjiri ihiniye mu nshinga ebyiri z'Igifaransa, disparaître et apparaître, ngo kubura no kongera kuboneka. Ubwo Yesu Kristo abwiye intumwa ze ati, hasigaye akanya gato ntimwongere kumbona, ariko mu kandi kanya mukambona. Amen, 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 amen. Ako kanya ka Yesu Kristo agiye kubura bishushanya iki? Ako kanya Yesu Kristo tuza kumubona bishushanya iki? Yesu Kristo yakundaga kuvugira mu migani, ariko kwari ukugira ngo aganishe abigishwa be ku myumvire yo gucukumbura. Tuzirikane context yavugiyemo iyi disikuru yarageze habi. Ba Yuda bari bari hafi kumugambanira, ba Petero bagiye kumwihakana. Rero Yesu Kristo akagira ngo abacire amarenga y'urupfu agiye gupfa, uko agiye gupfa ariko ntagaza aherana n'urupfu, azazuka. C'est ça le bientôt de Jésus. Yesu Kristo mu kanya gato arababuze, ariko mu kandi kanya arongera koko agaragare. Nguko kujya mumva kwa Yesu Kristo ubwo buri buke kwa gatanu, wa gatanu mutagatifu, Yesu Kristo agapfa akamaramo iminsi itatu, igihe gito cyane gishoboka, igihe kigufi yamaramo iminsi itatu, noneho bikaza kurangira koko azutse. Azutse ku wundi munsi, umunsi wa gatatu Yesu Kristo akaba arazutse. Ngiki igihe kigufi cya Yesu Kristo, wihaye no kubarura amasaha ntiwabivamo, kuko Yesu Kristo atigera nyirizina avuga nyine isaha ibyo bizabera. Lo bientôt de Jésus ni cya gihe nyine koko
ngomba guhora niteguye ndi maso kuko ntazi umunsi n'igihe sinzi umunsi n'isaha urupfu n'izuka bya Yesu Kristo byakira nte ibi kadushanyiza nanone mu buzima bwa Kristo imibabaro duhura nayo igomba gutuganisha mu rupfu rwa Yesu Kristo gupfana na Yesu Kristo kwa gupfa gucyaha bityo koko nkazukana na Kristo ibyishimo byishimo by'umuntu maze guhinduka guhinduka n'iby'aka kanya guhinduka n'ibya buri munsi guhinduka n'iby'akanya gato igihe cyose numvise Yesu Kristo igihe cyose numvise Yesu Kristo akomangi wanjye ako kanya ngahita mpinduka naguseta ibirenge nakureba inyuma nkihuta mu guhinduka Yesu Kristo evangeli yaduha abashaka ko twanyarutsa tukihuta mu guhinduka impuruza mu guhinduka birihutirwa guhinduka guhinduka n'ibya buri kanya ngo kuko inkuru nziza y'Imana igera ku bantu bamwe ntibabyumve neza ngo buri yasashatse kuvuga iki ibiryo bigishwa nabo batari kumva buri yaseza ashatse kuvuga iki ngo kanya gato mukambona kandi mukambura kutumva inkuru nziza Yesu Kristo gutumva Imana igihe iji dukora kugira ngo duhinduke akanya gato no bientôt de Jésus Yesu Kristo azaza isaha utamwitezeho azaza kandi agutunguye azaza nk'umujuru nk'uko ajya bivuga icyo gihe rero no guteganya no gutegura ngategura umutima wanjye buri gihe cyose ngabankeneye koko guhinduka gusangira nawe akababaro ngasangira nawe akabisi nagahiye akababaro ndetse n'ibyishimo umunsi uhirya kure cyane muri Afrika ngo umugabo n'umugore batavugaga rumwe bahoraga batikurana mu rugo rwabo ntibicare ngo baganire ngo bategure imishinga y'urugo rwabo ntibicare ngo bigere bahura cyangwa ngo bahuze ahubwo icyabo koko bagahora bahuzagurika mu rugo rwabo uburyo umudahuza mamuhuzagurika nyine ingaruka no guhuzagurika nuko wa mugabo nawe umugore koko urakomeza muri icyo gihe cyo gutavugana cyo gutabana ariko mu murako karere kabo ngo bakundaga guhimbaza umunsi wa Pasika koko bakawuhimbaza neza bishimye nuko rero umunsi umwe ngo umugore ngo bazaranyaruke ku rugo rw'umuturanye aza kubona uburyo koko bari kwitegura iminsi mikuru ya Pasika uburyo bashishikaye ariko hariyo mu rugo rwe ngo akabona koko nta myiteguro na busi hari kubera iki ntago bavugana n'umugabo we nuko ngo umunsi umwe ngo umugore aza kwimwanya mwanya umunsi umwe agiye kubona abona koko bicaranye n'umugabo we noneho nubwo batavuganaga umugore ngo aza gutobora ngo abwira umugabo we ati ubuse koko imyiteguro ya Pasika bimeze bite uri kwitegura ute Pasika nuko umugabo ngo agiye kumusubiza aramubwira ati nzakora nka Yesu Kristo nuko umugore amenya ngo abigishwa batari kumva ibyo Yesu yavuze nuko nawe arabaza ati bishatse kuvuga iki kumera nka Yesu kuri Pasika nuko umugabo aramubwira ati aha bya bindi bya Yesu Kristo avuze akanya gato uraza kumbura kandi kanyurongera umbone nuko aramubwira ati ngiye kubura akanya gato muri urugo kubera agasuzuguro kawe nanyegiye kubura muri urugo ndabura iminsi itatu ngiye kugenda mbure nzimire ubu nizongera garuke ku munsi wa gatatu ubwo aho ni kuri Pasika nyine nuko umugore biramubabaza cyane ararakara cyane n'umugabo nawe ntiyaripfana maze arahena nawe aramubaza ati wowe se Pasika uri kwitegura ute nuko umugore nawe aramubwira ati aha niba uzakora nka Yesu nanjye nzakora nka Bikira Maria umugabo nawe agira amatsiko kubera ko atarabyumvise neza ngo aramubaza ati bizagenda bite wowe ntabwo byumvise neza ongera usobanurire umugore aramubwira ati nanjye kugenda by'akanya gato iyo minsi itatu nanjye gende nzagaruka ntwitinda y'umugabo utari uwanjye umugabo neza neza arabisha cyane nanjye kuvuga umusasa urishinga arababara cyane arabisha cyane nuko rwari uko koko aho kugira ngo ukomeze rusobanukirwe niba buri wese yarabuze ibaze nanjye nibaze niba buri wese koko yaragiye muri misiyo yari mujyanye wa mugabo akabura kuwa gatanu akazongera akagaruka gucyumweru na wa mugore nawe akabura kuwa gatanu akazongera akagaruka ucyumweru buri wese koko yaragiye muri misiyo ye ibaze nanjye nibaze gusa icyakurya muri rugo nuko bakomeje koko batikurana yewe na divorce banza aratangiye kuko nyina afite imigambi mibisha y'ukuntu bajya kugengereza urugo rwabo mu minsi itatu igihe gito igihe kigufi ba Kristo Kristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe nguko ni isogonda rimwe ushobora kwica urugo rwawe no mu isegonda rimwe ushobora gukiza urugo rwawe mu isogonda imwe ushobora gukiza ubuzima bwawe ndetse no mu isogonda imwe ushobora kwica ubuzima bwawe uzabaza umuntu ugenda mu gisuzo ubusambanyi azakubwira ati umva mbikora kanya gato nkaba narangiye nkaba ndiyanduje ahasigaye koko ngasigarana umubabaro udashira kandi koko byari byishimo by'akanya gato aha uwa musubiza uti ibyo ntabwo ari byishimo nyine
no kwishimisha biza kurangira uri kwishimuta bikaza kurangira koko wikuriye imibabaro imibabaro akanga ari imibabaro myinshi cyane kubera iki no biento iyo biento yawe icyo gihe kigufi cyawe wakibyaje umuvumo cyangwa wakibyaje umugisha ibaze nanjye nibaze nguko mukanya gato ushobora gukiza urugo rwanjye kimwe nuko mukanya gato naba ndwishe rwose nkabanda rurangije mukanya gato nshobora kwikurira umuriro kimwe nuko mukanya gato nakwikurira ijuru nguko mukanya gato nshobora kuroha umubiri wanjye mu nyenga y'umuriro kimwe nuko mukanya gato koko nahuzura kamera neza mu byishimo nguko ngomba kwitondera igihe gitoya igihe cyanjye cyose nkamenya kugikoresha neza kugira ngo kuko ntaza gukurura uburakari uburakari muri nge buza kunsenya bukansenyera urugo bikaza kurangira koko mbuze nanjye ubuze mu rugo rwawe disparaître kandi wabura koko ntubure nkaho koko ujye gushaka umukiro aho gukabura ujye gushaka gatanya ujye gushaka ibisenya urugo nkuko abantu benshi twagiye duhengera kivanjiri tugacura kivanjiri ngo tujye kwigana ba Yesu kandi koko tujye guta ingo zacu tujye gukurura ibisimba hirya mu bigunda mu bihuru hose mu nzira mu mabarabara mu mifurege mu bigunda mu ngarani twarangiza tukabizana mu ngu yacu bya bisimba bizatumara bya bisimba bizatumunga bya bisimba bizaturuma ugasanga urugo rwacu koko rurashwiragiye ugasanga urugo rwacu koko rurasenyutse kubera iki akanya gato kakanya gato gashobora kunsenyera urugo kimwe nuko kakanya gato gashobora kunyubakira urugo uyu munsi nanjye ngende ku magambo ya Yesu Kristo menye neza gukoresha igihe igihe cyanjye ntibyaza umusaruro igihe cyose ngezemo ari igihe cy'imibabaro igihe cy'agahinda igihe cy'ibibazo ibitotezo bwa burwayi bwanze gukira byari bibazo koko bihora bibugaritse menye kubibona mu mukiro menye kubishakiramo Yesu Kristo bityo koko noye kuvumbura kuri Yesu Kristo abantu benshi bajya bivumbura kuri bagenzi babo ati wowe ntubahiriza igihe nyamara igihe cya Yesu ni igihe gitazwi Yesu azaza nyine nk'umujura Yesu azaza koko igihe utamwiteze na niyo mpamvu igihe cyawe ugomba buri gihe kuba uri gukora neza waba uri mu byago ukaba uri gukora neza waba uri mu byishimo ukaba uri gukora neza igihe cyose umuntu utakundi ukaba uri kugira neza kuko utazi igihe Yesu yagarukira Yesu ashobora kugaruka urugo rwawe rwagiye mu muriro Yesu ashobora kugaruka urugo rwawe warushyize aheza warushyize mu ijuru kora ku buryo umutima wawe koko uhora uri maso ukere kwakira Yesu Kristo ngiye by'akanya gato ukakira Yesu Kristo akanya gato ukaba uri kumwe na Yesu Kristo iminsi yose ukaba uri kumwe na Yesu Kristo maze niguzahirwa nibwo uzamererwa neza uri kumwe na Yesu Kristo mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padiri masumbuko na Disilasi wa diocese ya Cyangugu.